Afitabahanga bibihame, Afitabahanga bibihame, Barima muhabwa warugamya, agatuti kabo kamafuti, karusha bahanga gukamenya. Murakoze kumpa akanya kuvuga igikorwa cyabaye uyu munsi kijyanye no kuba twakora umuganda kuri iyi mpazi. Mpazi ikaba ari igikorwa gitwara amazi yaturutse ku musozi wa Jari ikageza kuri iyi Nyabugogo. Mu by'ukuri cyari igikorwa cyiza cyane, igikorwa cyagaragayemo urubyiruko cyane rwibanjemo, bajemo ariko n'abakuru. Twagerageje gukora uko dushoboye, hari harimo amabuye menshi, hari harimo amasashe, hari harimo nibura n'ibindi bintu bikorwa byinshi. Ibyo twakoze rero twakuyemo amabuye, twakuyemo amasashe, twakuyemo n'ibindi biti n'iki kugira ngo amazi ajye amanuka neza mu mazi. Murakoze. Kwa batoni bebe ne nyirasenge.